sifite ikibazo kiryo ngibyo by'ubwenge igihugu mfite ibyo nibisanzwe na bubona nashatse n'umugore w'umunyarwanda kazi akakina amavubi hago mfite ikibazo ubwo watweretse ko ari we mukinnyi mwiza ugiye gushaka donc wa maximije ubu ngubu washatse umukinnyi wa danje or dufite umwana wa Emeran uzamukanye na Groningen mu cyiciro cya mbere umwana yakiriye muri match wakiriye muri academy ya Manchester United ubu ngubu mushobora kujyana mu convent dufite umwana ukina mu ikipe yo mu gihugu cy'u Swiss iri mu cyiciro cya mbere ntumuzanye aba ni abanyarwanda dufite umukinnyi ukina muri Toulouse Warren Kamanzi Warren ntumuzanye uzanye umukinnyi wa Bugesera yari gukina irwana zone relegation iyo ni upgrade ku ikipe yari ya mbere mu itsinda izi ko ifite 2 away games match na Benin izabera muri Cote d'Ivoire na match na South Africa muri South Africa what do you expect ubwo niturya ibitego ntihazagira umuntu uvuga rwose ntihazaze n'ibintu ngo urareba ngo twagerageje ngo ikirere cyatugoye ngo imvura sinzi ngo hoteli ngo badaye biryo n'umusenda rwinshi oya niba tudashobora kubona abakinnyi n'amakosa nta bakinnyi nyine tudashobora kubona ndetse rigoga ndashaka view yawe upgrade ku bataka dufite ni ani niwe twari dukeneye oya mukanya kwizigiye nkubajije ngo iki turi hanze ndakubwiye ntubu na Eric twari turi kumwe ubu ntitugiye kubona nka do singabwo tugiye kubona urumva hari ikintu mu rukundo bajya bita ngo ni kuda fuda umenya abamurambagize nabo abamurambagije nabo baramurabutswe bakamurabukwa kubera shampiyona bitego 15 ariko hari ikintu muri iyi minsi ndi gusubiraho nubwo kwizigira ahita nseka aba komisiyoneri bageze no muri ekipe nasiyonali bari kuduha umukino rw'abantu baganiriza abakinnyi baza muri nasiyonali oya abantu bari gushukana bari gushuka abatuma nasiyonali bo n'abakinnyi umutoza w'ikipe y'igihugu yacu njye niwe muntu usigaye nemera niwe umutoza w'ikipe y'igihugu niwe ukwizeye umutoza w'ikipe y'igihugu ndamwizeye yanyeretse ibintu ntahe rwa kubona none se bakubwiye ko gato rigareka ndangize point iyi statement ukoze sinzi mbe nyuma y'amezi abiri nigusabye ko abanyarwanda mugira ikintu cyo kwihuta ubu wamaze gukonfirima wabonye umutoza nizere ko ubivuze uzabisubiramo nzabisubiramo njyewe icyo nari ngiye kuvuga my point is this yes ushobora kuza ukamukomisiyona yego ariko gukomisiyona umuntu uri mu gihugu no gukomisiyona umuntu utari mu gihugu ni bitandukanye nyine yaramwiboneye mvuga ngo bashobora kuba baramumukundishije ariko nawe yabonye tayimu yo kumwirenga simvuga ko mu bataka abantu bumve neza uri mu rwanda si umwataka muri mu bataka bari mu rwanda ariko kuri nivo tugiye gukinaho yego kuri nivo tugiye gukinaho nta kintu gihambaye ari buhindure n'ubundi twari hano pwe yarigani aravuga ko yego amavubi afite ikihe kibazo amavubi ikibazo afite ni umwataka uri efikasi imbere y'izamu dukeneye umuntu ukora itandukaniro no mu gihe bidashoboka ni levo rero ni iyindi levo ni umuntu nyine uvuye muri Groningen n'ikindi cyiciro akaba agiye mu cyiciro cya mbere ukora itandukaniro ku giti cye n'umuntu ushobora gukina mu cyiciro cya mbere ibi ngibi tuvuga ni umwataka uri ku yindi levo ntabwo ari umuntu wa Bugesera turimo turaganira ibintu by'abariyeho nawe umupira ba nyabo banabibona nyinshi nicyo dushaka icyo dukeneye ni icyo rwose niyo levo dukeneye kugeraho yego noneho nujya mu bashinzwe kurambagiza abakinnyi no kubaza na Warren Kamanzi n'abandi bakinnyi beza murimo muravuga twese tubona bari ku rwego rw'amavubi hari n'abandi bashaka wenda n'abandi bashaka batari abo ngabo tunavuze hari abantu benshi ni ukubanza ukamenya nyine bari willing gukina amavubi kubera level y'amavubi yaguye iri hasi umukinnyi ukiri muto nawe aba agifite expectations none ubu erija ugiye gutanga iki kizere kuri abo bantu oya oya icyo ani erija aje gukora ni iki ni ukureba abakinnyi bahari bahamagawe ba rutahizamu na ani erija bakareba niba hari icyo abarusha njyewe icyo navugaga hano ni iki ntabwo nshyigikiye ko ani erija ariwe mukinnyi wajya kuzana ntabwo ariwe wajya kuzana ariko nitujya asad line ushobora kuganira n'umuntu wo mu mavubi ahubwo ati aho bose twaragerageje ntabwo baratwemereye sitora gato ni saa ikintu cyo kwibaza ni iki ejo bundi tuganira na Jimmy
ejo bundi muri no mikino abaje mu Kigali Universe finale ntago yakinye yarafite yabyimbye kano kagufuka ko kukirenge akagomba mbara Jimmy yanyuriyemo uko qualification zo kujya muri kandi zagenze Jimmy gatati cyo giye kina kiburayi afandi siza Kaizari yafashe indege ajiburayi kuganiriza abakinnyi b'abanyarwanda bakinayo abarimo ba Jimmy barimo ba Katauti barimo bambo na bucya ajye kurira indege His Excellence ubwe niwe wibwiriye afandi siza aramubwira ngo ndashaka ko igihugu kijya mu gikombe cya Afurika mukore ibishoboka byose siza banza no kugiramo ibintu byo kuvuga ati se tuzabona uburyo buhagije bwo gufinansa uwo mushinga yego ariko team afandi siza igihugu kiraga twariganye hano kuri Golf Club hano mu kina Golf Nyarutarama yego hari n'igitabo icyo gihe yampaye cya coaching ashobora no kuba byibuka ko sinshobora kwesha umuntu w'umujenerali ntabwo ndi umusazi yarambwiye ngo His Excellence yarambwiye ngo igihugu gifite kirahaka uri kubyumva yego iyo gifite kirahaka urahaka kana kugira ngo umuntu yakwange if it is money muhe invest nabara kubwira ngo onananyuza no mu Rwanda koze ibira guca $180,000 by'amadolari ngo namanza kore ku rukundo rwa ngo ku Rwanda ampunde n'icyo mu Nyakamerone mwami shire prime mu isura mitwe what do you do for him kuburyo ngomba kubikora as a reward pay him money if it is the case kuba mana baje so niba hari bibiri gatatu Jimmy gatatu icyo gihe ari burayi yagarutse aje gukina muri za APR bibiri rimwe bibiri kabiri nubwo bamugaruye baramubwira igihugu kirabikeneye igaruka ngo ibyo babemereye icyo gihe birahari ndakubwira ibintu Jimmy akubwira ibintu siza kubwira byabaye muri iyo myaka ni imyaka cumi n'ingahe ishize hafi makumyabiri irenga this time igihugu kiri wa mugana wa kazungu kreva ahatambika ukabona mu Rwanda ngo ntibishobora kubona umukinnyi burayi ubu ni abakinnyi b'abanyaga n'abanyakameruni b'abanyasenegali batazabona ko rapu nasiyonali zabo wakwishyura inoti imeze neza akaza agakina ubuse ko muri basket bikorwa muri basket ntabwo tubona amanura abazungu bikanashorwamo usurambira ibikizi usurambira ibikizi ku isi ngo abakinnyi ngo bananiwe ngo kubakomeye kubita ifaranga ahantu ryoroshye ibibazo cyangwa u Rwanda rukidiringa no tudetaye ahubwo ikibazo ni wagaragaje uwo mushinga wari uhari bibiri gatatu uraperezenta muri kabineti ufite confidence His Excellence ahari yumva aid irumvikana n'abandi bayobozi bahari baravuga ati this is a project to be financed mushyiremo amafaranga dushaka abakinnyi fatanyera ija nyine umuherezi ibihumbi birindwi emifa yafatemo bibiri hajentiwe nawe afate bitanu aze mumuvuga gutsindira igitego kimwe muri match 30 nurangiza wanzure uvuga ati singiye muri kan ngena muri mondiali guys tuki kya bintu bindi ni tuse turi kutoba mutoya ahuma ataka bugesera ngo arajya gutsinda za South Africa anelja tubona mu mavubi arajya gukina he nyuma ya bugesera wofa ndeshara rakubwira ati wowe ari wowe wamugura ufite mama wewe wamugura ubwo cyo rukaba n'uri barako n'ibara abakonfisi ndi ibintu umuntu akina ariko ibintu byo guhura umuntu bwene igihugu bagahita mushyira mu mavubi byabaye nk'ibintu byoroshye wagira ngo ni ukwishakira icyangombwa kiki ku irembo icyangombwa cy'uko utafunze nuko ukirika ugahita winjiramo ugahita ugasaba imitingi ngo na manaja we witwa nde emifaya oke umwana w'imayange eyi buriya se ariko noneho tato w'imayange pare ngo mu biryogo umuntu mbajije na bane se ko ndi kumva amakuru abiri ya erije mbaho ni inkuru ebyiri ziri kuri erije yageze kuri Ferwafa aje mu mwiherero nk'abandi mbere yo kugira ngo bahagurukane bajyane Bugesera ese kuki utamusanze Nyamata oya bagomba guhagurukana baragukana muri bisi bisi imwe niba twara cyane ntago bavuga ngo baragusanga kuri arete cyangwa ngo kanzenze wamonye video ye ibyo bongo baragusanga ku Kagera ntago bishoboka cyangwa karumuna ngo karumuna hariya kuri Oasis urahagera abariho tugusanga ku cyapa ariko rero ariko ndi gutekereza erija nk'abandi bakinnyi bose bagera kuri Ferwafa ibintu bya Ferwafa barabibona ariko kamera ntunzi Bugesera aho bari muri hoteli umuntu arambwiye ati erija nta uri hano abuza ati ndabaza nise bigenze bite turiya mugabo muremure kuri Ferwafa n'umwitegereza ariko rero iratentire ukuntu arimo kumwitegereza
Elija ngo ntawari kubona ngo bari ngo hari inama iri ku ngo aburiye he Serije yabayobozi ba Ferwafa Evrimo Kanzenze staff technique Kanzenze ntare Elija cyangwa viramo kwa majoro karabita kwa majoro Kanzenze ngo ntiharenze rwose aho zari kwa Bienvenue Celeste la la go ntabwo yarenze kuri arabita kuri ADP ngo arimo inama iyo uvuye kwa majoro ujya kuri ADP wabo kuri ADP ukajya kuri hotel nyine ikira cyapa cyo kuri hotel bakita ngo iki hari cyapa kiri kuri hotel akunze kuba na police ngo si byapa numva mbyibuka udasigaye kwa majoro asigara kuri ADP Elija udasigaye kuri ADP asigara kuri hotel aba ni abahungu bari bambuze Taichi uyu ni Taichi uyu wambaye ingofero cyane kumubona se isura ihindutse cyane umuntu anyuje n'umuntu wita Byiringiro Gilbert mwajya ngo nijije kundi ariko nayo uri ukuntu yambaye imyambarire ntisanzwe nayo bitabiriye Amavubi bikenewe cyane baje bambaye abantu Samuel agorera rwose eh wa muhungu wanjye ukina kuri kabiri mugore kiri muto rwose ariko akeneye kongera imbaraga nawe akeneye kongera imyitozo rwose bita gym rwose yakomoze ko abakinnyi Christian abakinnyi bakina kuri kabiri tugera ko ngiye mu France ntamushye ni mureka ni inkweto Christian turi ntamushye umusore tugera kuri kuri amatite kera inkweto ziremereye arije nazikundaga nanjye cyane warazambaye izi izo shakwa zikabije ariko basubize inyuma bareka ni inkweto z'abakinnyi kazo iyo wambaye umupira muto kwamumenya se itegereze itegereze oya itegereze ingofero ka buryo hindura umuntu cyane badufashe bakuremo ko batagara net yambaye rinete kamara n'ingofero oyo bamwita Fabiane mana rero ndi kumana Fabiane adolfe yarabye ndi kumana Fabiane ntabwo apa kumumenya aya none ibi ni bikigande ubwo rero ani Elija uko mbitekereje ngo bari mu nama ariko se ndibaza yageze mu mwiherero ati yageze kuri Ferwafate utancumuza rwose niba ari ikintu byo nirinda imana nasabye biranga Justin Hakizimana niwe wambwiye ati nasengeye ibintu byose birashoboka inshuti yanjye yitwa Kayishema abonye tweet amaze iminota nka 40 ari kwandika abantu bagiye bahabwiye n'igihungu bakina Amavubi n'imikino bagiye bakina bya bintu nasabaga dore ngiyi Kayishema urakoze cyane yatondaguye ubundi nabisabye dukuze biramunanira reka mba kurebere 2005 bibiri gatanu tukiva muri kani ngo yo Sam Mikey yakinnye itanu Bobo Bola umunani Kabongo Honore itandatu uranyemeje bibiri gatandatu Rafiki Bob nta n'umwe yakinnye Roger Chiwasi yakinnye ibiri Emerani Fritz itandatu bibiri n'umunani Bobo Bola Bobakar Sadu umunani bibiri n'icyenda Didier Queen Capete cumi n'umwe Kalisa Mao Cyril Biri Kwame Edwin Owon kugira ngo abantu byumve basaba abanyamahanga Karim Tamba Joseph Yao Abbas Rasu Jean Paul Yarero Tour wabonye Jibere Jire Kundi Jibere uwe mbumbu Jire Ngiro uyu ni Kagege komeza Yarero Tour Lewis Aniweta ine Sina Jerome nabandaka nabo nababuze nabatebingana abakinnyi bakinnyi ba Bercy ngo yiswe Jonas Nahimana nkunze kwazanye nyuma ya 2004 tuvuye muri kane Steven Godfrey wa 2012 Tahata Hussein anabona hazirwa ni Somana Hussein ndarabu Hussein ndarabu Hussein yitwaga Tahata Hussein Boni Bayingana mbonye Sejuko Saifi Faruko nawe baramuhinduye Jesse Reindorf uramuzi muremure ufite amaguru akomanye gutya Jesse ntabwo muremure w'igikara reka ndashaka ifoto y'imite nyugo ikiza kiza Hussein mugabo yari mu myaka yo kwibuka cyane Kante Kwame Rushenguzi Minega Kalisa Jamil Kalisa Jamil wavuye muri Uganda Gerard Bigohu Aneri Jabi na 2024 yibagiye umuntu witwa waje mbere tukiva muri kane Munyanezari buriya batuye cyo ko ari umunyarwanda nawe ni umunyamahanga ahubwo ni igihugu nyuma y'urwo rutonde rurerure abantu tagira ngo wenda bakinnyi b'abanyamahanga ntibakinnye mu Mavubi barakinnye ku buri kinyarwanda cyari cyose kibara mu kipe nasiyonali hasigara igifaransa icyongereza igiswahili Manfred ko namwumveshemo Manfred Kizito uko biri kose benshi harabona yagiye yibagirwa ishyano ryose ahubwo Jano Marehemu simwumvamo Manfred simwumva ni ishyano ryose
abazamu harya jana bitakenge amavubi yaratere nawe yarakinije ntabwo akinye kongwa akinye amavubi nawe nishero ryose yaba yarakinye giye gitoya nuruhuri ko yaba yarakinye giye gito kuko nitwamwumvise cyane giye kinene mu mavubi yakinye nyuma agarutse agikira muri leyo mbere ntabwo yakinye amavubi yakinye agarutse muri APR ndumva niba ntibeshye kuko ikipe ya Mykonese January arimo ni liste ndende abazamu abadefanseri ama mediateri abataka niyo mpamvu nkanje ibyo byose byanyuze imbere mu maso sinemera kumbwira ngo uyu musore ajye muri kuri kandi kubera abanyamahanga ntibishoboka uwo mushinga warapfuye warapfubye nyuma y'imyaka 30 uyu munsi ubona ngo urashaka abanyamahanga ibintu byabaye 95 kubera amateka y'u Rwanda mabi ibyabaye yewe nka anta abanyamahanga ndabemera kuba baza gukinira amavubi nka anta nikimenyimenye nuko ministeri yabihaye umugisha tubwire impamvu bemera biganire ministeri yatanze umugisha kuva ku bwa Carlos rababwira ngo mugende mushake abeza bakora difference me ntidukeneye umuntu turi buze kugura dukeneye umuntu ufite iyo passion ufite uwo mutima wo kumva ko yakina ikipe y'u Rwanda nta kintu ayisabye that's why bana propose umuntu bitandire onana onana babwira amafaranga yifuza kubera iki nge nifuza ko abanyamahanga bakina umupira w'amaguru ntugira limit umupira w'amaguru ntugira limit yaba mu maclub yaba no muri equipe z'ibihugu ntabwo umupira w'amaguru wakorewe mu Rwanda sitwe twawuhanze wahangiwe hanze twe turawukopera abongereza bakinisha abanyamahanga waba haravukiye waba utaravukiye abafaransa de same abataliyani abadage brezile nta gihugu na kimwe kidakoresha abakinnyi baba itranje abo barora koshirine barabanyapurunye ariko bakinira ubufaransa umupira w'amaguru ntugira limite ni nayo mpamvu n'umubare wo kuvuga ngo abanyamahanga akina banaba nge simbyemera nemera ko hakabaye uburyo bwo gufungura bakavuga ngo buri wese ubifitiye ubushobozi unabifitiye ububasha ndetse n'unabifitiye ubushake yakwaplayinga gakena that's why ministeri yabeho mugisha ntabwo Ferwafa iri gukora ibintu hubutse niyo mpamvu bicaye barabitekereza ntekereza ko abantu bicaye barenze 5, 6, 7, 8, 9, 10 kuri table bakaganira kuri iki kintu bafite icyo bashingiye kugira ngo baprove bavuge ngo turebe abantu bashaka kugira icyo badufasha kubera iki hari ibyo nshuti yaguha ariko hari ibyo ataguha ibyo nshuti ataguha gitego siwe wabiguha ariko nemera ko ibyo nshuti ataguha na gitego Aniel J yabiguha nemera ko hari ibyo iraguha haji ataguha undi yaguha urenze haji the same n'umuntu bita Arsene that's why niyo mpamvu turimo turavuga ngo muri Lyon Sport dukeneye abantu barenze haji uwo haji turimo turavuga ngo dukeneye abantu bamurenze muri Rayon ni titireri mu Mavubi icyo nkubaza ni kimwe n'ukuvuga ngo rero hari ibice dufite soza igice cy'inyuma ntidukeneye mu munyamahanga kuko kudefanda abanyarwanda turabafite abadefanseri kugera kuri nimero 6 ariko iki gice cy'imbere nsigira mu masegonda nkubaza iki gice cy'imbere hitima dukeneye abantu batwongerera imbaraga bafite iyo passion yo gukunda igihugu kubera ku Rwanda rutanga icyo bita ubwene gihugu double nationality Rwanda rurayemera nyuma ya sezimwe akini ikipe ya Bugesera ni muri champion y'u Rwanda gatsinda 15 yego amavubi yarakeneye Ani Elijah muri izi qualification turimo amavubi akeneye Ani Elijah qualification n'umukinnyi wafasha u Rwanda yarakenewe guhabwa umwanya gukinda ikipe y'igihugu ari umunya Nigeria nta mwiza kumushora kubona kuwundi niba ari umunya Nigeria habonetse umwiza kurenza Ani Elijah byaba karusha ariko kubera ko dukeneye abantu tutigeze tugira icyo duha baza babishaka nta n'igiceri cy'5 tubahaye udafite donc udafite yajya bafite iyo bajya baramujyana nuko ngo kubera ko tudashaka ku spending ngo dutange amafaranga hakaba hari ubishaka uri hejuru ya nshuti na gitego nge nta kibazo namushyira muri squad agakina rwose.